Hari amagambo rimwe na rimwe umunyapolitiki avuga igihugu kigahinda umushyitsi. Bamwe batangira kwizera, abandi bagatangira kugira ubwoba bw'ejo hazaza. Muri Kongo Kinshasa, Perezida Felix Tshisekedi yongeye gukurira impaka zikomeye nyuma yo gutangaza ko ashobora guhindura itegeko nshinga ndetse ko n'amatora ya 2028 ashobora gusubika kubera intambara. Aya magambo yaje mu gihe kino gihugu kiri hagati y'amasasu, ubushyamirane bwa politiki n'intambara ikomeza gukaza umurego mu burasirazuba bwa Kongo. Bamwe bavuga ko ari ugushaka gukomeza kuyobora igihugu, abandi bakemeza ko ari uburyo bwo gushakira Kongo amahoro arambye. Ariko se n'iki uyu mugabo ashaka kugeraho kubera iki societe civile yaho yatangiye gutabaza? Ese Kongo Kinshasa yaba iri kugana mu bihe bikomeye bya politiki nk'ibyo yanyuzemo kera? Uyu munsi turagaruka kuri Tshisekedi wavuze ko yari yaribeshye kubyo gutera u Rwanda, uruhare rwa Amerika muri ibi byose, uko ikibazo cya Kabila cyabivanzemo ndetse n'ibiri kubera ku rugamba aho M23 ikomeje gusatira uduce twinshi. Ngiye wumva Ndijado dukoze. D'abord, vous devez savoir qu'avant de devenir président et donc d'être interdit. Mugomba kwibuka ko mbere yo kuba president ndi wo mu ishyaka rya UDPS. Muribuka ko muri 2006 UDPS yavuze ko nigera ku butegetsi iri tegeko nshinga rizahindurwa. L'UDPS avait dit que si elle arrive au pouvoir, cette constitution sera. Ako na gace gato ko mu kiganiro cy'amasaha 2 n'igice Perezida wa Kongo Kinshasa yagiranye n'itangazamakuru Kinshasa hari ku wa 3 tariki ya 6 Gicurasi. Yavuga ko ashaka guhindura itegeko nshinga kubera akantu yasabwe na Amerika. Yeruye ko yiteguye kwiyamamariza manda ya 3 kandi ko byose ntawe byagakwiye gutungura. Yaciye amanira ko intambara na M23 nitarangira nta matora azaba muri 2028 yitwaza urugero rwa Ukraine. Yashatse kumvisha rubanda ko u Rwanda rubayeho kubera umutungo wa Kongo, anenga Joseph Kabila ndetse ko ibiri kuba kuri Kabila ari we wabyikururiye. Yavuze ko byabirukamwe na Amerika bahawe kariwe muri Kongo Kinshasa, avuga ko nta biganiro bya politiki ashaka, anagenda umuhanzi Fally Ipupa umudari ko aheruka kuzuza Stade de France. Mu gihe ari muri icyo kiganiro M23 yakomeje gusubiza inyuma ibitero bitandukanye ndetse nafata uduce dushya. Societe civile ya Kongo Kinshasa irasaba ko hafungurwa ibiganiro mpaka za demokarasi n'izamahoro nyuma y'amagambo Perezida Felix Tshisekedi yavuze ku bijyanye n'uko manda ya 3 ishoboka. Ibi ngibi ngo byakorwa binyuze mu ivugururwa rishoboka ry'itegeko nshinga hamwe no gusubika amatora ya 2028. Uyu muryango w'abaturage wemera ko ijambo Perezida avugiye imbere y'itangazamakuru ryari ingenzi mu kumenyesha abaturage bishobora kuba. Aha niho hava impungenge ku itegeko nshinga n'amatora. Umuhuzabikorwa wa Societe Civile Jonas Chiombela yemera ko amagambo ya Perezida ashobora kongera ubushyamirane bwa politiki mu gihugu. Nk'uko byasubiwemo na Radio Okapi ngo hazavuka amacakubiri mu gihe cyose Tshisekedi azatera intambwe igana ku guhindura imiterere ya demokarasi isanzweho. Kubera kino kibazo, Jonas Chiombela arasaba abanyapolitiki gushyira imbere ibiganiro kugira ngo hirindwe kwiyongera k'ubushyamirane mu mibereho ya politiki hirya no hino mu gihugu. Byose byakomotse muri cya kiganiro n'itangazamakuru aho Perezida Tshisekedi yanagaragaje ko ababajwe n'inzira y'ubwigomeke yatoranyijwe n'uwo yasimbuye Joseph Kabila. Yavuze ko iyo nzira rero yamuviriyeho mu guhanishwa igihano cy'urupfu cyatangajwe n'ubutabera bwa Kongo hamwe n'ibihano byafashwe na Minisiteri y'Imari ya Amerika mu ntangiriro za Gicurasi. Gusa uyu mukuru w'igihugu yabanje gushimira uruhare rukomeye rwa Joseph Kabila mu ihererekanya ry'ubutegetsi ryabaye mu mahoro no mu buryo bwa demokarasi muri Mutarama 2019. Yavuze ko ari ubwa mbere byari bibaye mu mateka ya Kongo Kinshasa. Hari aho yavuze ko bombi bakuranye ayo mateka, ariko ngo ikibabaje no uyu munsi abari kuvuka n'abazavuka mu minsi iri imbere bazajya bibuka ko Kabila ari we wagize uruhare rukomeye muri iyo ntambwe nziza, hanyuma akaba nawe ubwo yisenya. Adaciye ku ruhande, Tshisekedi yavuze ko yishimiye kuba batemeraga ibyo ashinja Kabila aribo baje guhindukira maze kuri ubu akaba bahamagara uwo muyobozi wacyuye igihe. Yabwiye abanyamakuru ko batagomba kwibagirwa ko Perezida wa Repubulika nawe ari umuntu, ariko by'umwihariko uzi amakuru menshi kurusha abandi cyangwa se nibura ari mu bazi amakuru menshi cyane. Agendeye kuri ibyo yavuze ko bamenye umugambi wa Kabila hakiri kare mu mpera za 2023. Yavuze ko ubwo ishyaka rya FCC ryangaga kwitabira amatora bari basanzwe bazi ko intego yabo ari ukubangamira amatora no guhatira guverinoma kujya mu biganiro. Mu kindi gice cy'ijambo rye, Felix Tshisekedi yatangaje ko yasimbuye n'ubwo yari yatumiwe mu muhango w'irahira rye rya manda ya 2 yavuye mu gihugu mu buryo bw'ibanga kandi ko byahungabanyije gahunda bari bafite yuko buri umwe amenyesha undi ingendo ze. Aha yagize ati Kabila yahisemo gufata indi nzira kandi ibyo ntibyashoboraga kubura ingaruka. Yakomeje avuga ko uyu munsi bitangaje kubera ko Amerika yafashe ibihano aho abantu bose basa nk'abakangutse bavuye mu bitotsi byinshi. Ati uvuge ko Perezida ari mfite ukuri, sindi umubeshyi, sinashobora guharabika umuntu kusa. Umuntu wagiriye neza Repubulika akemera kuva ku butegetsi no kwemera ihererekanya ry'ubutegetsi. Tshisekedi yasubiyemo ko Joseph Kabila yahanwe na Minisiteri y'Imari ya Amerika ashinjwa n'ibiro bishinzwe kugenzura imitungo y'amahanga icyaha cyo gutera inkunga y'amafaranga ihuriro rya AFC no gushishikariza abasirikare ba Kongo gutoroka bakajya muri iri huriro rikorera mu burasirazuba bw'igihugu. Washington kandi inamushinja kugerageza kugaba ibitero ku ngabo za Kongo ari hanze y'igihugu cya Kongo Kinshasa.
Ageze ku cyifuzo cye cyo kuvugurura itegeko nshinga, Felix Tshisekedi yasobanuye ko hari amavugurura amwe n'amwe mu rwego rw'ubutabera asabwa n'ubufatanye bwa Kongo Kinshasa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu ijwi rishikamye yongeye gushimangira ubushake bwe bwo kuvugurura itegeko nshinga kandi ko atari iby'ubu, ko ahubwo yabisabwe na Amerika mu Ukuboza k'umwaka ushize. Yavuze ko kuva yaba umukuru wa kino gihugu yabonye inzitizi zihari. Icyakora ngo ntabwo Amerika yamusabye guhindura ibintu byose, ariko ibyo yamusabye ntibyashoboka hadahinduwe itegeko nshinga. Yanavuze ko bidakwiriye ko igihugu cyose kibuzwa gutera imbere kubera ikibazo cya manda ya gatatu ifatwa nk'umurongo utagomba kurengwa ku batavuga rumwe n'ubutegetsi. Kubwe ngo gutekereza ku itegeko nshinga ntabwo ari icyaha mu gihe intego ari ukureba ko igihugu kiganishwa mu cyerekezo kizima. Akomeza kuri kino kibazo gikomeye, yavuze ko yita cyane ku itegeko nshinga kubera icyifuzo cya papa we Etienne Tshisekedi yari yaragaragaje akiriho, aho yahoraga asezeranya rubanda kuzahindura itegeko nshinga igihe ishyaka rye rya UDPS ryari kuzagera ku butegetsi. Aya magambo yavuzwe mu gihe inteko ishinga amategeko iri gusuzuma umushinga w'itegeko watanzwe n'umudepite Paul Gaspard Ngondankoy ugamije gushyiraho uburyo bwo gutegura amatora y'akamaramaka muri Kongo Kinshasa kuri iyi ngingo. Uyu mushinga ugizwe n'ingingo 93 ariko uteganya cyane uburyo budasanzwe bwo guhindura itegeko nshinga binyuze mu nteko ishinzwe kurishyiraho, ariko ugakomeza kubahiriza ibikubiye mu ngingo ya 220 y'itegeko nshinga ibuza ivugururwa rirebana n'umubare w'igihe cya manda za perezida wa repubulika. Ibyo ariko si ibyo Felix Tshisekedi yarebaho, kuko yavuze ko n'abaturage bashaka ko hatanira manda ya gatatu azumva ubusabe bwabo. Mu mvugo ze humvikanamo ko yafunguye umuryango ku bijyanye na manda ya gatatu hamwe no kuvugurura itegeko nshinga. Yasobanuye ko yiteguye kwiyamamariza manda ya gatatu naramuka bisabwe. Yanagaragaje iby'amateka y'ishyaka ryavuga kuri icyo kibazo ngo twatangiye tumwumva. Ku bijyanye n'amatora ya 2028, perezida yahuje n'iterambere ry'intambara mu burasirazuba bw'igihugu, avuga ko amatora azaba ari uko barangije intambara. Yahise aca amarenga avuga ko ikibabaje ari uko batazashobora gutegura amatora mu gihe intambara yazaba ikomeje. Kugira ngo yumvikanishe igitekerezo cye neza, yatanze urugero rwa Ukraine aho perezida Zelensky atabashije gutegura amatora yari ateganyijwe. Amatora yo muri Ukraine yarasubitswe kugera igihe kitazwi kubera intambara igihugu kirimo kuva Uburusiya bwagaba igitero gikomeye muri Gashyantare 2022. Muri Ukraine amategeko ateganya ko igihe igihugu kiri mu bihe by'intambara cyangwa se mu butegetsi bwa gisirikare, amatora ya perezida cyangwa y'inteko ishinga amategeko adashobora kuba. Ibi bikorwa kugira ngo igihugu kibanze cyite ku mutekano n'urugamba rwo kwirwanaho, aho kwinjira mu bikorwa bya politike bishobora guteza ibibazo mu gihe cy'intambara. Aha muri Ukraine bavuga ko ikibazo gikomeye kiba ari umutekano w'abaturage. Hari ibice byinshi bya Ukraine biri ku rugamba cyangwa se bikunze guterwamo misile na drone z'Uburusiya. Tshisekedi yashatse kwitwaza Ukraine avuga ko gutegura amatora bisaba abantu kujya hamwe ku biro by'itora, gutwara ibikoresho by'amatora no gukora ibikorwa byo kwiyamamaza. Mu gihugu kiri guterwamo ibisasu buri gihe, ibyo biba bigoye cyane kandi bishobora gushyira abaturage mu kaga gakomeye. Muri Ukraine bavuga ko hari n'ikibazo cy'abaturage miliyoni nyinshi bavuye mu byabo. Abanya-Ukraine benshi bahungiye mu Burayi cyangwa se bava mu duce twafashwe n'Uburusiya. Abenshi mu basirikare bari ku rugamba kandi ntabwo bavuye ngo bajye gutora. Leta ya Ukraine ivuga ko gukora amatora kandi bamwe badafite uburyo bwo gutora byaba ari ukwigiza nkana. Perezida Volodymyr Zelensky yavuze inshuro nyinshi ko adatinya amatora, ariko ko igihugu kigomba kubanza kugira umutekano uhagije. Hari n'ikibazo cy'amafaranga kubera ko intambara yatwaye Ukraine ubushobozi bwinshi. Kubasaba ibiganiro bya politike muri Kongo Kinshasa, Tshisekedi yababajije ati mwemera ko nyuma y'ibyo abanyarwanda bazava mu gihugu cyacu. Yakomeje gushimangira ko ashyigikiye ibiganiro bya politike bihuriyemo n'impande zose hamwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi badafite intwaro, ariko agaragaza gushidikanya gukomeye ku musaruro byatanga mu guhagarika intambara iri kubera mu burasirazuba. Yacaga amarenga ku gitekerezo cyo kuganira gisa n'igidashoboka mbere y'uko intambara irangira. Yashinje abatavuga rumwe n'ubutegetsi kugira inyota yo kujya muri guverinoma yagutse, aho yagize ati mumpe garanti ko nimara guhamagara bene wacu muri forum y'ibiganiro by'abanyekongo intambara izahita irangira. Mumpe garanti imwe gusa mpite ntangira kubitegura nonaha. Felix akomeje kubeshya rubanda ko ngo u Rwanda rudashobora kuva ku butaka bwa Kongo kubera ibiganiro ibyo ari byo byose, avuga ko ubukungu bwarwo bugaburirwa n'iyi ntambara. Yagize ati bazarwana kugeza ku mbaraga zabo za nyuma mbere yo kuva ku butaka bw'iki gihugu. Ashingiye kuri icyo kinyoma, Felix Tshisekedi yiringira ubushobozi bukomeye bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo zifashe kwirukana abo yita ingabo z'u Rwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yakomeje ati niyo mpamvu dukeneye abafatanyabikorwa bakomeye nka Amerika. Niteguye kuganira na bene wacu bose abo ari bo bose. Nta kibazo mfite kuri ibyo, ndashaka ibiganiro ariko bigomba kuba bifitanye isano n'amahoro yuzuye kandi nyayo mu gihugu cyose. Ibi nabyo byamagarwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kubera ko bemera ko urubuga rw'ibiganiro bihuriyeho n'abanyekongo rwaba umwanya ukomeye wo gushyira ku meza impamvu z'umuzi w'ibibazo by'umutekano na politike muri Kongo Kinshasa, cyane ko abarwanda ari abanyekongo. Iki gitekerezo gishyigikiwe n'amatorero gatolika mu rwego rw'amasezerano y'imibereho myiza yo kubana mu gihugu no mu karere k'ibiyaga bigari. Ku kibazo cy'abimukira baturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida Felix Tshisekedi yagaragaje icyo atekereza ku nshuro ya mbere. Yatangaje ko kino gikorwa gikomoka ku masezerano hagati ya Kinshasa na Washington mu rwego rw'ubufatanye.
imbere y'abagize guverinoma, abagize ibiro bye ndetse n'abandi bantu bari bitabiriye icyo kiganiro, yashimangiye ko kino gikorwa cyakozwe mu buryo bwa gicuti, gusa ngo yari ashyizeho ibisabwa mbere yo kwemerera amasezerano. Yanashimangiye ko aba bantu batagomba kuzanwa nk'imfungwa. Yavuze ko ikintu cya mbere yasabye ari uko bazoherezwa batazaba ari ibirara, abagizi ba nabi cyangwa se abaturage babi. Ikintu cya kabiri ni uko batagomba kuza nk'imfungwa. Ikindi ni uko ngo abimukira bafite uburenganzira bwo kuva muri Kongo igihe babishakiye. Yavuze ko abimukira bakiriwe muri RDC bafite ubwisanzure busesuye bwo kugenda aho bashaka kandi ko nta gufunga bakorewe. Yanavuze ko RD Congo ari izajya itanga amafaranga yo kubasubiza mu bihugu byabo. Ku bijyanye n'imiterere y'uburenganzira bwabo bwo kuba muri Kongo, Tshisekedi yavuze ko nta rwego rwihariye bahawe. Yahakanye amakuru avuga ko haba ari amafaranga cyangwa se inyungu Kongo Kinshasa ifite muri kino gikorwa. Nk'uko abivuga, iki ni igikorwa cy'ubufatanye hagati y'abafatanyabikorwa mpuzamahanga. Mu itangazo yasohoye kuwa gatanu tariki ya 17 Mata 2026 harimo ko abantu 15 bageze mu murwa mukuru wa Kongo, bikaba byaratangiye icyiciro cyo gushyira mu bikorwa iyi gahunda. Kubera uburemere bw'iki kibazo cyanagejejwe mu nteko ishinga amategeko binyuze mu bikorwa bibiri by'abadepite birimo ibibazo byihutirwa ndetse n'ikibazo cyo kubazwa no kugibwaho impaka. Kuva ibyo bibazo byatangwa ntabwo birashyirwa ku murongo w'ibyirwa mu nama y'inteko rusange. Hafi ku musozo w'ikiganiro, Felix Tshisekedi Chilombo yasezeranyije rubanda ko azaha umuhanzi Fally Ipupa umudari mu izina rya Repubulika kugira ngo ashimirwe ibikorwa bye bya muzika kubera ko aherutse kwitwara mu gitaramo cyabereye kuri Stade de France. Iri sezerano rije nyuma y'uko uyu muhanzi w'imyaka 48 akoze ibitaramo bibiri by'amateka muri Stade de France tariki ya 2 n'iya 3 Gicurasi 2026 imbere y'abafana barenga 150 bari bishimye cyane. Bishingiye ku mitegurire ikomeye y'urubyiniro n'imbaraga yagenzuraga neza, Fally Ipupa yizihije imyaka 20 amaze ari umuhanzi wigenga. Yabaye umuhanzi wa mbere w'umunyafurika uvuga Igifaransa ukoze igitaramo wenyine muri iyo stade y'ikirangirire yo muri Saint-Denis. Igitaramo cya Fally Ipupa cyateje ibyishimo byinshi muri Kongo Kinshasa no hanze yayo kubera ko babifashe nk'intsinzi ikomeye y'injyana ya rumba. Ku rugamba M23 ikomeje kurwana no kwirwanaho. Kuwa gatatu tariki ya 6 Gicurasi hagaragaye ituze riringaniye mu duce twa Remera na Katunda two muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma y'umunsi umwe habaye imirwano ikaze hagati ya Wazalendo na M23. Nk'uko amakuru atandukanye aturuka muri ako gace bivuga, imirwano yatangiye kuwa 2 tariki ya 5 Gicurasi nyuma y'igitero cyakozwe na M23 iturutse Ngungu mu rwego rwo gusubiza inyuma Wazalendo. M23 kandi yari imaze gutangaza ko Kongo Kinshasa yakoze igitero cya drone ndetse n'indege cyahitanye abaturage benshi bo muri ako gace. Imirwano ikaze yongeye kubara mu gitondo cyakurikiyeho, ariko noneho yimukira mu bice bya Chunguti, umujyi mukuru wa groupement ya Zilaro muri teritwari ya Karehe yo muri Kivu y'Amajyepfo. Byarangiye umujyi wongeye gufatwa na M23 kuko byari byagenze ku cyumweru tariki ya 3 Gicurasi nyuma y'iminsi 2 imirwano ikaze. Imbere ya komisiyo y'ingabo n'umutekano y'inteko ishinga amategeko, Minisitiri w'intebe wungirije akaba na Minisitiri w'ingabo n'abahoze ku rugerero Gika Bombo Mwadiamvita yatangarije abagize iyo komisiyo ko ingabo zifite ibibazo bikomeye by'itumanaho ku rugamba rwo mu burasirazuba bwa Kongo. Ngayo nguko, ese Tshisekedi azakomeza kwitwaza u Rwanda kugera ryari? Byaba koko ari turufu yo gutuma yiyamariza manda ya gatatu? Tuzagenda tubigarukaho mu biganiro byacu biri imbere. Naho njye wumvaga na Jado Dukuze.